amarire yanjye atemba tunda amarire njye ndirimba nabgara yo kumigani amarire ndirimba nayidishimo ibyo nkorera mana sinzi uko nabisobanura murakoze nitwa Amanda Saro ndi numero 48 magarari umujyi wa Kigali mu marushanwa nyampinga w'u Rwanda 2022 hanyuma ndabasaba kunshyigikira binyuze mu matora mushobora gutora mu buryo busanzwe mu bari mu Rwanda mukanza akanyenyeri 544 akanyenyeri rimwe akanyenyeri 48 akadirishya hanyuma hari n'abashobora guca kuri website y'igihe nabyo birakunda mukantora ndi numero 48 yaboneka abantu kuki Miss Rwanda twizere ko noneho bidasanzwe uyu munsi dufite umwe mu bakobwa ari guhatanira ikamba rya Miss Rwanda ariko ni umucuranzi sinzi niba muri Miss Rwanda uko imyaka ishira bagenda baguka ariko mu mwaka ushize nibwo twabonye abantu benshi harimo abamuritse imideri harimo abaririmbye bigaragaza ko competition yagiye yaguka uyu munsi twishimiye kwakira Amanda Saro afite nimero 48 ahagarariye umujyi wa Kigali ariko ni n'umucuranzi sinzi uko byaje Saro bite Byiza. Meze neza? Yego, meze neza. Ngira ngo we nubasha kujya muri bootcamp. Tubikwifuriza. Uzitwaza gitari? Cyane. Yego, Amanda Saro ni muntu ki? Abantu hanze nakumve neza bamenye baze no kumva kuri gitari noneho bamenye ko twazanye tara ariko iri muri Miss Rwanda. Ni muntu ki? Murakoze. Amanda Saro ni umukobwa w'umunyarwanda kazi w'imyaka 22. Yarangije amashuri iwe yisumbuye. Uyu mwaka uyu mwaka ushize mwaka ushize yego hanyuma amashuri abanza wize he secondaire wize he amashuri abanza nize kuri apakope secondaire niga groupe scolaire Notre Dame du Bon Conseil hanyuma niga no kuri collège Saint Jean amashuri simbe wize bike nize PCB physique chimie biologie na masomo akomeye ego wahise mute numvaga nyakunze nge nayahungiraga kure na masomo wahise mute numvaga mbikunze hanyuma PCB akubwo uri kuyumva ni sexy comme viaje vite ni science iri muri ya ndabikunda and ni nayo mpamvu ahanini iyo ngiye kuba natekereza icyo namarira igihugu nibanda cyane kuri health PCB wagize amanota meza ego ariko gutinyuka science bishoboka bitarakoroye nagiye mbona imibare y'iminsi y'abakobwa batarumva neza amasomo ya science wowe wakuze ubikunda no mitronk mu barabitsinze cyangwa no mi family ndaya abantu babyize uravuga utari ko nange reka mbyige cyaje gute Bon, nari mfite grand-père wanjye w'umuganga kumubona nubwo nabashije kuba namenyana nawe cyangwa twa getting in touch cyane kubera ko nyine ubwo urumva navutse ari mukuru yari umuganga yitwaga Dr. Camille yari umuganga so narabikundaga cyane nkumva byanze bikunze I have to do that ariko nkumva ni ibintu niyumvamo cyane yeah so nta bintu byagahato kababyeyi nta ni wowe wabihise ni nge bwangi uragenda urabyiga yego binagenda neza bigenda neza uri kumva ufite grand-père w'umuganga ubwo ni nazo nzozi zawe nk'umwana avuga uti ariko buriya ni inkura nza umuganga abana urabizi hari ubwo kubwira ngo nzaba umuganga nzatwara indege nzakora ibi nibi nzaba president kuri abareba nyine ikintu abona kiri fort cyane akavuga ati ni iki nzaba nanjye nuko navugaga ariko nje no gukura nyine nsanga ntago bitandukanye nibyo navugaga nkomeza numva nubundi niyumvamo ibijyanye n'ubuganga n'ubuzima yes ubuse ntabwo nyine uyitekereza kuvuga uti nzaba umuganga cyangwa wabaye ubiretse ariko nyundi uri hafa well ntabwo ari ibintu ugira bikorwa tiktok ya ariko numva byanze bikunze kuba ndi muri domaine ya health
naho ntavura naho ntakora icyo ariko ndi muri domain ya health biba bihagije uravuga ko uri muri domain ya health urimo urakora ibyo ubu ngubu nibwo nari ndangije amashuri yanjye isumbuye ya so far ntago navuga ngo natangiye gukora ariko that's my future desire muri kaminuza uri gushaka kuziga ibiki nundi nubuganga nubuvuzi ego nubuvuzi wamaze kwa applying as ego wa applying zehe kepra reka tuyivuge kaminuza muri kepra ego hagiye bara muri kepra biga imyaka ingahe ni tatu cyangwa ine tatu ego uko amaze kubona bachelor yawe ego Okay. Reka noneho tuve ku mashuri. Urakoze umwana wavukiye muri famiye y'abana bangahe? Ufite ababyeyi abantu bakeneye kumenya neza neza Amanda Saro turi kumwe. Yego. Navukiye muri famiye y'abana bane ndu wa gatatu ubuheture. Niko bakwita. Ubuheture. Yego. Mfite impanga ubwo we ni uwa kane nge ndi gakuru. Yego. Yego. Ego ndacyafite nababyeyi. Papa na mama. Ego. Ego. Wowe uri gakuru we ni gatoya. Ego. Ego. Ubwo iyo ubaje mama usanga waramushije amasaha cyangwa ni iminota yo kuvuka? Nta minota irimo. Namutanze hanze. Ego. Arabizi se kare we gakuru? Arabizi. Arabirekonesa kwa mutanze. Arabizi arabyuba. Wowe yitwa nde? Yitwa Belinda. Belinda. Irindi? Simbi Belinda. Numva mwese mujya guza kuri S ni Saro undi ni Simbi. Yego. Yego. Ariko se kuvuka kuri ari umuhungu ufite yanjye nize tuziranye. Yabayeho inshuti n'umukobwa ufite impanga. Akajya abitiranye mwebwe murasa neza kuri iyo munsi mwe na Amanda ejo ngahorana ni Simbi. Bon ntago dusa cyane. Aha mutandukanira kuki rero? Turatandukanye cyane. Aha. Kuko buriya ngo abaho abari identical identical yego ni vrai jumelle mbanimba kandi za mufaransa uvuga ba ni vrai jumelle na fausse jumelle twege ntago turi aba vrai jumelle yego bon tu usibye iyo fact yabayeho yuko twavukiye rimwe maybe tugahuzamo n'utuntu dukeya ariko ntago dusa nk'umuntu tumenye yabibona ko tudasa ariko hari nk'umuntu tubona bwa mbere akatubwira ndabona musa naho twize hari umuprefe wajya gutwitiranya akagukubita kandi yari gukubita we oya ahubwo njyewe nari doyenne noneho we ari umunyeshuri usanzwe akagira amakosa cyane se agahita mubaza ngo doyenne ibi nibi bigeze nawe kandi nanamubwire ngo ntago ndiwe oya agahita wa confident cyane ati akabwira ati abanyeshuri bari mwishuri yego yazaga kumenya se katari we yavugishije cyangwa n'undi mwarahuraga na katakubaza ati ya raporo wa maye se irihe icyo gihe yahitaga aza kumbwira akambwira ati maze kuvugana na prefe ngo umenye ko natanze raporo ko abanyeshuri bameze neza wowe ni mu gihe cy'imyaka ingahe kubera iyi covid hari umwaka twasubiyemo yego nabaye duhaye n'imyaka itatu bivuze ko baraguhiritse se baraguhiritse ku ngoma cyangwa ngo ngumye warambye ku ngoma nayirambye ubwo se umuvandimwe wawe jaramworoheraga nyine mu kigo wenda n'izo nshuti zawe wenda ugasanga ari nk'inshuti uri muri amazi ati kagakote kanyaho se yashati yanjye wayanuye byaramworoheraga nyine kubera ko wari usanzwe uri umuyobozi ariko byaramworoheraga kwisanga muri iyo sosiyete abanyeshuri bo ntago batwitiranyaga kuko ntago dusa pe urebye utwitegereje cyangwa uri umuntu usanzwe utubona kenshi nk'abanyeshuri barabana barara ahantu hamwe barira ahantu hamwe ntago twasaga cyane ku buryo nabo batwitiranye ahubwo nk'uwo muyobozi ukubona gakeya uvuga ngo guriya ashobora kuba ari we mbese bikamucanga ariko abanyeshuri bo ntago byaba confusing n'undi umunyeshuri inshuti zawe yari abizi ko wowe uri Saro undi ni Simbi yego ese nk'ubwo wenda kanibaze mwe mugiye kwizihiza anniversaire bigenda gute muyikora ku munsi umwe hacamo iminota kugira ngo Simbi bigenda gute kuko umunsi twavukiye n'ubundi ari umwe n'isaha n'imwe ni iminota gusa ni amasegonda yamurushije ni amasegonda arimba ari na menshi wenda ubwo aruzuza umunota umwe ariko ntago ndumva nayo atageramo yego ya urumva ni nkaho almost twavukiye rimwe ya so tufetera anniversaire hamwe ubwo bazana keke ebyiri cyangwa n'imwe byaterwa ni ebyiri cyangwa imwe kuko turi umwe
muri babiri. Umwaka ushize mwayizije gihe ki? Ku itariki 14 z'ukwa 8. Z'ukwa 8. Icyo gihe mwazanye keke ebyiri? Yego. Hanyuma se ubwo se kuba hakado biroro? Ntabwo byoroha ko ni wahumwe ngo usige undi. Hari abandi bakobwa mshuti wanje b'impanga ariko njya mbona barahuza kenshi cyane mu myambarire. Nk'ubu wambaye urukweto rw'umukara ariko nawe ugasanga yambaye umukara, wakambara ikote k'umukara ugasanga yambaye umukara. Ku myambarire ho murahuza? Ntago duhuza cyane ariko ahanini usanga nk'ikintu ahubwo dukunda guhuza ashobora kuba ari nk'ikisi ushobora gusanga duhuriye. Hari ibintu abantu bashobora guhuriraho kubera ko babana cyangwa ugasanga bafite nk'inshuti zimwe, nk'umuntu ukuza aranzi nawe turi inshuti, cyangwa se ugasanga nk'ahantu mukunda kujya ni hamwe kubera nyine uko nguko mubana muvukana ya. Ariko kuvuga ngo turatekereza ibintu by'imyambaro imwe turakora gutya, mushobora gufata gahunda ugasanga amabara wahisemo ntabwo mwahuje. Hanyuma gufunga umusatsi ko njya mbona bo neza n'umusatsi perahuza nyine ukabona umusatsi ho turahuza. Yego. Turahuza ariko kandi mutakoreye mu cyumba kimwe. Yego. Ugasanga mwese mwafunze ku cyumba nuza ku musatsi n'umwe. Yego. Buzima bw'imanga ni bwiza cyane. Ariko nyuma uravutse ugiye mu ishuri urize usoje secondaire ariko noneho hajemo n'umuziki, yaba ari wowe umuziki impano yo gucuranga kumenya piano? Nyaboneka abakurikiye ikiganiro mbabwire ko ari umucuranzi mwiza wa piano, nuko nyine ngo amaze iminsi ayitije ariko ni umucuranzi mwiza wa piano. Byaje gute kwisanga gakuru akora kuri piano kukora kuri gitari nitara iva muri famiye? Ego. Mukuru wanjye yize umuziki aranawukora. Yitwa Linda Kamikazi. Linda Kamikazi. Ego. Afite indirimbo ziri hano hanze ubwo ndi kubariza ariko ari ikiganiro. Ego. Akora muri field ya gospel. Ego. Ego. Nk'indirimbo ye ziri hanze ni nk'izihe wibuka? Izwi cyane. Well, nyine iri ifite yamenyekana kurusha izindi yitwa Umubavu, yayikoranye na Serge Yamuremye. Yego. Ni mukuru wawe kuri papa na mama? Yego. Yego. Muri ba bana bane watubwiye harimo umuhungu umwe? Yego. Niwe turamusengeye. Ameze neza nta kibazo, aratuje, imyenda yose asanga mwayimeshe nta kibazo. Yego. Wari ukitubwira ko muri famiye mukuru wawe ariwe? Sister wanjye akora umuziki na mama ajya atubwira ko muri famiye ye bajyaga baririmba ya. Ariko ntago navuga ngo ni ibintu nahagurukiye ndavuga ngiye kubyiga cyangwa iki. Ni nka gutya wumva nk'iyo wenda ufite nk'igihe something you can do as a hobby ukumva wenda ikintu cya mbere kiri kukwatiha ni kuba wacuranga, nukuba ya. Nuko byaje ndabikunda ibyinshi nabyigiye nko kuri YouTube ya. Hanyuma na sister wanjye agenda mfasha akagufasha. Yeah. Yego. Ubwo se watangiye kugira gihe ki iyo nyota yo kumva ushatse gukora kuri gitari, gukora kuri piano hari gihe ki? Ndibuka twiga nka P6. P6. Ego. Mama rimwe yigeze gutatanya piano na gitari gatoya tumwe twabana. Aratubwira ati njya mbona mubikunda mushobora kubyiga mushobora kubikoresha nyandumba araho byahereye. Kuva umunsi ubu utangiye gukora kuri gitari? Yego. Ubu utangiye gukora kuri piano? Yego. Ku buryo ki ushobora kujya nk'ahantu ugacurangira umuntu cyangwa nawe wenda ushaka kuruhuka ugacuranga? Okay. Reka duhitemo gitari, uduhitiremo akantu wenda indirimbo imwe cyangwa se ifite amasegonda makeya ushobora kuturindira abantu nyine bakabona bwa buhanga bwa Saro. Okay. Ese ugitekereza no gukora umuziki? Oya. Mbikora nka hobby. Mbikora nk'ibintu bishobora kunduhura igihe numva hari nk'ibyo nshaka ku ya. Mbikora nk'ibintu mbese numva nkunze nkabikora nka hobby ariko ntago ntekereza kubikora nka kare. Kubyo kimwe umuhanzi akwitabaje utamucurangira se mu ndirimbo? Nabikora.
ariko wowe gusohora indirimbo wapi korera as a favor ariko ntago nshobora kuvuga ngo ngiye gusohora indirimbo cyangwa ngo ngiye kujya hanaha ngo kugira ngo nkore umuziki mba numva nyine mbishaka nka hobby yego reka twizere ko abakwishye ikiganiro bazagusaba gukora umuziki niba binza ubwo nzabikora nzabikora yego ngaho duhitiremo akantu gato ushaka kuri amarira yanjye atemba gikunda amarira njye ndirimba nabwara yo mu migani amarira ndirimba nayibyishimo ibyo nkorera mana sinzi uko nabisobanura ibyo nkorera byose birenze urugero amashinye kaze eh ni hano bigeze kuva filime ubwo noneho kuri piano piano kukariyo ni yumvamo cyane niyo nkoraho practice kurusha gitari ari abanyamuzi nyize kumva bavuga ko umuntu uzi gucuranga piano aba ari umuhanga cyane nibyo koko kuko ngisa guhanga nyine gutekereza amajwi nibyo koko ibyo bavuga rega nawe uri umuhanga si watsinze se PCB Well, ni bintu bisaba kuba wabiha attention kuko ikintu cyose buri ugiyemo n'umutima wawe wose byanga bikundura gishobora. Yeah, bajya bavuga ngo gushaka no gushora. So ntago ntekereza ko ushobora nko kujya kwiga nko gucuranga piano ngo uvuge ngo byarakunaniye ngo kukigora. Yego. Reka twizere ko ku munsi w'ubukwe uzacurangira umusore. Byabura ntabwo byabura nuko zitwaza kagitari kwa kuri muri reception mundi ugakora mu nganzo ariko n'umuziki ukomeze tubona indirimbo hanze birashoboka cyane niba mukuru wawe ukora umuziki nta ushobora gukora umuziki why not ese ubwo wenda nk'iyo mugize abashyitsi ni hari nk'igihe aza akavuga uti ariko se sarari he yaje akadususurutse muzadusure turasusurutse ngo mucezereza ngahe ntabwo birakubaho yego ariko noneho igihe kirageze usoje amashuri umwaka ushize mu mpera nibwo watanze itangazo ry'abakobwa bashobora kwitabira Miss Rwanda rira tangazo ryasohotse waramaze gufata icyemezo cyo kwitabira Miss Rwanda Saro nari ntaragifata ryasohotse numva ntarafata icyemezo umaze igihe ariko ubitekerezaho ariko nka nyuma y'icyumweru cyangwa bibiri itangazo riri hanze yego nibwo niyandikishije byaje gute rero kwitabira Miss Rwanda kuki washatse kwitabira Miss Rwanda impamvu nashatse kwitabira Miss Rwanda numvaga nshaka kuba positively impactful ku gihugu cyanjye numvaga nshaka kuba positively impactful ku gihugu cyanjye ndetse kandi numvaga ari ibintu niyumvamo ndavuga why not wari utarafata icyemezo mu myaka yindi yatambutse wari waragiye ukurikirana no competition ureba abatwara amakamba uko bagiye bitwara byagiye wagiye ufata n'uwo mwanya wo kwanza kureba neza Miss Rwanda yariyo ya nari narawufashe nkajya ndeba uko bikorwa ko biyamamaza uko babatora uko bigenda mbese byose in details ariko navuga ko ntago nabikurikiranaga cyane ahubwo uyu mwaka nibwo nabikurikiranye cyane ndavuga ibintu uko numva nshaka to attend ya bimeze bite bisaba iki ufashe icyemezo cyo kwitabira kubera ko ushaka kugira uruhare mu rwego rwa sosiyete cyangwa se mu gishaka gufasha sosiyete winjiranye uwo mushinga uvuga uti kabisa uyu mushinga nizeye neza ko ni
nibanshyigikira nimbasha gutwara ikamba nka ushyira mu ngiro uzatanga umusaruro kuri society projet yanjye my project is about introducing and strengthening customer care in health sector ubwo ni ukumvikanisha akamaro ko gufata neza umukiriya ego cyane cyane abarwayi hari ukuntu umuntu ashobora kugenda kwa muganga arembye cyangwa arwaye byaba ibyoroheje cyangwa ibigoranye hanyuma ugasanga aravuwe yego ariko the service yatanzwe mbere yuko avurwa so ntago ni ikintu numva nafatanya kuko ntago ari gishyashya ngiye kuzana ahubwo ndashaka ko dufatanya kugira ngo bikomere kandi ibi bintu awareness yego ya customer care muri health yego ngigize bikubaho se nyine uguhabwa service mbi kwa muganga ukavuga uti ndamutse mbonye platform ya uri umwanya ugukomeza buno bukangurambaga ntago ndi umuntu ukunda kurwara cyane ngo ajye kwa muganga navuga ko ngiye ntago nigeze mpura nabyo ariko through my research through my friends my families nibyo numva nuko bimeze ya nibyo byatumye nzana uwo mushinga ni projet witeze ko uramutse ubaye Miss Rwanda ya kuko yatanga umusaruro umva wifuza muri wowe nyine ubwo bukangurambaga koko bugafata iyi projet ikintu cya mbere nshaka kuko abanyarwanda ndetse abaturarwanda bose dutekerezaho nuko twadefininga health as wealth nuko twafata ubuzima nk'ubukungu tukumva ko nta buzima bwiza hari bitagerwaho neza ndetse byanagerwaho ntitugire icyo tubimarisha kuko nta buzima bwiza so nkumva ko ari ikintu kizafasha abanyarwanda cyane ndetse n'igihugu muri rusange Amanda uyu munsi hari umuntu ukubonye mu kiganiro yumvishe projet amavu n'amavuko yawe kugeza uno munsi ariko arashaka kugushyikira aragushyikira bigenze gute murakoze nitwa Amanda Saro ndi numero 48 magarari umujyi wa Kigali mu marushanwa ya Nyampinga w'u Rwanda 2022 hanyuma ndabasaba kunshyigikira binyuze mu matora mushobora gutora mu buryo busanzwe mu bari mu Rwanda mukanza akanyenyeri 544 akanyenyeri rimwe akanyenyeri 48 akadirishya hanyuma hari n'abashobora guca kuri website y'igihe nabyo birakunda mukantora ndi numero 48 yego nanabashimira cyane numero 48 uri mu myanya ya nyuma kandi ngabari nyuma bazaza imbere ufite icyo kizere ikizere kirahari ikizere kiranganye iki cyo kurenga pre-section ukajya muri bootcamp ko ari cyinjira yego ni cyinshi cyane ku buryo cy'pre-section tuzayirenga ndabyizeye cyane Amanda hari ikindi umva tutakubajije ushaka ko abantu bamenya bakushyikira muri Miss Rwanda hanyuma tugasoza ikiganiro twagiranaga tunagushimira ko twumvisha umuziki ako nyine uzakomeza muraza kunyishyura yego ikindi ni ukubashimira kubw'umwanya wanyu kubw'umwanya w'abakurikiye ikiganiro nanabasaba gukomeza kunshyigikira ubundi tugatwara ikamba tukaritwara yes reka dushimire rero Amanda Saro niwe mukobwa twaganiraga afite nimero 48 aragusaba kumushyigikira kuri SMS ndetse no kuri internet ngira ngo ubonye ko azi umuziki aba manager bashaka umuhanzi arahari aramutse yavuye muri Miss Rwanda mwazavugana akaza agakora umuziki yumvishe ko piano yumva abahanzi benshi bakenera umuntu bacurangiramo piano cyane cyane mu ndirimbo arahari mwazavugana buriya nyuma ya kamera arukora umushaho kuganira akaza agakora umuziki Amanda Saro reka tugushimire kandi udusurize gatoya turamusubiza mugurutse anniversaire utanatwe tuzaza kuyifata tu ego wakoze cyane murakoze nawe